Eka twongere kubaha ikaze mu makuru yacu agezweho hirya no hino mu nguni zigiye zitandukanye z'igihugu. Ndatangira nkubwira ko myugariro wa Rayon Sports Mitima Isac yatangaje ko abanyamahanga bakinira iyi ekipe basobanuriye ndetse bumva amateka mabi u Rwanda rwanyuzemo ya genocide yakorewe abatutsi, nubwo hari umwe mu bakinnyi ngo wabwiriwe ubwo hatangizwaga igikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30. Muri aya makuru yacu turaza gukubitira cyangwa se turaza kurebera hamwe n'ubutumwa bw'umukinnyi w'ekipe ya APR Football Club Shaiboub ari Abdurrahman, n'umukinnyi w'ekipe ya APR Football Club nyuma yuko tuvuye kuri aya magambo akomeye cyane ya myugariro wa Rayon Sports Mitima Isac. Ndakwibutsa nimba ubwa mbere dukurikiriwe munsi ya video kandi subscribe, nanone kandi nimba utarakanda like cyangwa se nimba wakunze inkuru yacu uze gukanda ku iyo buto ya like. Twibuke twiyubaka. Ibi maze kukubwira haruguru, uyu mukinnyi wa ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yabitangaje nyuma y'igikorwa Rayon Sports yari yakoze ku munsi wo kuwa kabiri tariki ya 9 mata 2024 cyo kwifatanya n'abanyarwanda mu kwibuka genocide yakorewe abatutsi yunamira inzira karengane zishyinguwe mu rwibutso rwa genocide rwa Nyanza ya Kicukiro. Avuga kuri ibi, Mitima Isac yagize ati ni urugendo rw'icyizere rutwereka aho abayobozi bakuye igihugu naho bakigejeje, aho bituma twe nk'urubyiruko dutera ikirenge mu cyabo dukomereza aho bagejeje. Rayon Sports rero kimwe n'andi ma equipe ntiri gukina shampiyona muri iki cyumweru cyo kwibuka, aho nk'ikipe ikinamo abanyamahanga batandukanye byasabye kubasobanurira impamvu yabo bijyana no kubabwira uko genocide yakorewe abatutsi yateguwe inakorwa cyangwa se ikanakorwamo. Mitima Isac yavuze ko igikorwa cy'uyu munsi ari kimwe mu bisobanurira nyine angari kimwe mu bibasobanurira kurushaho cyangwa se mu gikorwa cyakozwe uwo munsi ku munsi wo kuwa kabiri. Yagize ati iyo bageze hano bakabona ibyabaye ntabwo umusobanurira byinshi, aho nawe bimukora ngaho nayo ngo bimukoraho nk'umuntu uwo ariwe wese ufite umutima. Ku munsi wo gutangiza igikorwa cyo kwibuka hari uwabwiriwe abura aho arya, aho yampamagaye ndamusobanurira mubwira ko uyu munsi tufata nk'udasanzwe kuri twe, aho tuba twibuka bacu bazize genocide yakorewe abatutsi. Yarabyumvishe ndetse ni benshi bagenda babyumva vuba uko tubasobanuriye bakanumva neza impamvu shampiyona yasubitswe. Mitima nk'umwe mu bakinnyi bavutse nyuma ya genocide yakorewe abatutsi yavuze ko yamenye ko mu Rwanda habaye genocide ubwo yari nko mu kigero cy'imyaka 10, akabaza ababyeyi impamvu yavukiye mu mahanga. Agize ati nabajije ababyeyi impamvu navukiye muri Uganda kandi ndi umunyarwanda, barambwira ngo ababyeyi banjye bari barahunze ibintu nk'ibyo. Nkatwe urubyiruko biba byiza kubaza amateka y'igihugu cyacu kuko biguha imbaraga zo kuvuga uti ntabwo nshaka kongera gutuma umwana wanjye cyangwa uw'umuturanyi avukira hanze kubera ibibazo runaka. Kuwa kabiri tariki ya 9 mata umuryango mugari wa Rayon Sports wifatanyije n'abanyarwanda kwibuka genocide yakorewe abatutsi ubwo wasuraga urwibutso rwa Nyanza ya Kicukiro. Ni igikorwa kitabiriwe n'abayobozi b'iyi ekipe, abakunzi bayo, abakinnyi b'ama ekipe y'abagabo ndetse n'abagore, wongeyeho n'abandi banyarwanda bari baje kwifatanya nayo. Uyu muhango rero wabimburiwe n'urugendo rwahagurutse kuri New Life Kicukiro rugana ku rwibutso rwa genocide rwa Nyanza ya Kicukiro, ahashyinguwe imibiri y'abatutsi bagera ku 105,000. Ku 105,000. Yes. Cyangwa se nyine barenga 100,000. Nanone kandi hari ubutumwa bukomeye cyane, ni ubutumwa
yatanze mu gihe u Rwanda kuva ku itariki ya 7 Mata 2024 rwatangiye icyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Mu butumwa bwe rero ubwo ndavuga umunyasudani ukinira APR Football Club Ashraf Erdin Shaiboub Al Abdurrahman yifatanyije n'abanyarwanda muri ibi bihe byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi aboneraho gusaba inkunga abanyarwanda gusengera igihugu cye kikabonekamo amahoro. Mu butumwa bwe rero APR Football Club yanyushije ku mbuga nkoranyambaga zayo, Sharaf Erdin Shaiboub yasabye Imana gukomeza kurinda u Rwanda. Yagize ati ku baturage beza b'u Rwanda, hashize imyaka 30 Jenoside yakorewe Abatutsi baye, gusa mwagaragaje umutima wo kwihangana n'urukundo. Imana ikomeze irinde igihugu cyanyu, amahoro n'urukundo bisakare mu gihugu. Yakomeje kandi asaba abanyarwanda gusengera igihugu cye cya Sudan kikabonekamo amahoro, ni nyuma y'igihe kiri mu ntambara cyangwa se nyuma y'igihe kitari gito kiri mu ntambara nta mutekano urimo. Yagize ati nk'umukinyi buri gihe nshyigikira amahoro, reka mfate aka kanya mbasabe musengere igihugu cyanjye nacyo kibonekemo amahoro. Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 yatwaye ubuzima bw'Abatutsi benshi mu gihe gito, aho mu minsi ijana gusa abarenga miliyoni bishwe bazira uko bavutse. Mu butumwa bw'abakinyi bagiye batandukanye bagiye batanga mu bihe bigiye bitandukanye, reka twidusureze aha ngaha dukomeze twibuke twiyubaka.